umuhanzi witwa Diamond Platnumz ukomoka muri Tanzania ubwo yari yitabiriye igitaramo cya Giants of Africa Festival cyabereye muri Kigali Arena. Igitaramo kandi kikaba cyaritabiriwe n'ibyamamare bigiye bitandukanye ndetse na Perezida Paul Kagame we n'umuryango we bakaba bari bitabiriye iki gitaramo cya Giants of Africa Festival. Iki gitaramo rero cyaranzwe n'udushya twinshi cyane aho abahanzi benshi bagiye performinga ndetse na umuhanzi Diamond Platnumz wari utegerejwe I Kigali akaba rero yari gutaramira abanyarwanda hariya muri Kigali Arena. Nshuti bakunzi ba The Hot Live reka ngushimire cyane ku budukurikiranye, ndagushimiye cyane nawe umaje gukora subscribe ku channel yacu The Hot Live, nibyo gaciro gakomeye cyane. Nk'ibisanzwe rero ngewe nitwa Whispazo, niki tugenda tubana buri munsi aho mbagenda nkugezaho amakuru y'imyidagaduro agiye atandukanye. Nyamuneka kora subscribe kugira ngo ukibasha kubona n'izindi nkuru zacu uzigiye ezi itandukanye. Amakuru yacu rero n'ahandi wayasanga ni kuri The Hot Live buri munsi dukurikirane, ntukaje ucikwa no gukurikirana ibiganiro tubagezaho. Muhanzi Diamond Platnumz nkuko nabibabwiye yarari gutaramira rero abanyarwanda muri Kigali Arena. Iki ni gitaramo cyaranzwe n'udushya twinshi cyane aho uyu muhanzi yaririmbiye abafana be indirimbo nyinshi cyane. Ni kuri iki cyumweru tariki 16 Kanama 2023, iki cyumweru kabisa cyari gutwika cyane. Kigali yari yagurumanye aho abanyarwanda bose bari baje kwishimira abahanzi nyine bari barimo baraperforminga muri iki gitaramo cya Giants of Africa Festival. Iri ni iserukiramuco rero ryateguwe kandi rikaba rizagenda riba aho abahanzi benshi cyane batumiwe harimo na Atewe Savage ndetse na n'umuhanzi ukomeye cyane muri Nigeria witwa Davido, nawe akazaba azataramira abanyarwanda mu minsi iri imbere. Ndetse n'umuhanzi Diamond Platnumz nawe yari yakitabiriye umunsi ku itariki 16 Kanama 2023. Uyu muhanzi rero Diamond akaba yaririmbye indirimbo zitandukanye bagiye bamumenyaho harimo JJ, Enjoy ndetse na Why yaririmbanye na The Ben, yakoranye na The Ben. Nimwe mu ndirimbo yaje kuririmba ari ku rubyiniro iza guhagurutsa impaka nyamwinshi y'abantu bari bitabiriye iyi Kigali Arena. Kabisa abonaga ari ibintu byiza biteye ubwuzu kuri iburumwe. Umuhanzi rero Diamond Platnumz ubwo yari ku rubyiniro yatse avuga ati abwira Perezida Paul Kagame mu ijambo rigira riti iyo ugeze mu Rwanda urahakunda, hari amahoro, umuji usukuye, ntewe ishema nawe nyizera turagukunda ndetse turagukunda rwose. Uyu muhanzi Diamond rero Platnumz akaba yarabibwiraga Perezida Paul Kagame ko Atewe ishema nawe bitewe naho agejeje u Rwanda kuri uyu umunsi wa none. Ni igitaramo rero cyashojwe mu masambiri atari yagera abanyarwanda rero cyangwa se abantu bari bitabiriye iki gitaramo bataha baseta ibirenge bitewe n'uko gitaramo rero cyarangiye kare. Abantu benshi rero bifuzaga ko iki gitaramo cyakomeza bitewe n'uburyo cyari cyateguwe neza. Kigali Arena kabisa yari yakubise yuzuye. Amakuru rero na handshock yasanga ni kuri The Hot Live. Reka ngushimire cyane wowe udukurikirana buri munsi, nawe wakoze subscribe ndagushimiye cyane. Twari turi kugaruka ku gitaramo cyabaye ku itariki 16 Kanama 2023, cyari cyiza cyane, cyaranzwe n'udushya twinshi ndetse na Perezida n'umuryango we bakaba bari bitabiriye iki gitaramo cya Giants of Africa Festival. Ndagushimiye cyane wowe udukurikirana buri munsi kuri The Hot Live. Ibyo gaciro gakomeye cyane, Imana ikomeze kumfashirize mu byo ukora byose, kandi nimba utari wakora subscribe uyikore kugira ngo ujye ubasha kubona n'izindi nkuru zacu zitandukanye. Ndagushimiye cyane, ukomeze ugire ibihe byiza.